Muryame neza muramuke neza uno munsi ni kuwa gatandatu 24 zo kwa kabiri 2024 ni umunsi w'umuganda mu Rwanda hose baruda kazi banyarwanda kazi mwese mumanuke hirya no hino mu midugudu aho mukorere miganda mujye kuyoka muyoke ba mukeba ibyo bavuga byose mubiyoke mubizirikane mwumve intekerezo zabo aho ziva naho zigeze naho zerekeza za hanyuma dusesengure neza tudasesereza nyunono dukora umuti w'igifute tukuye mu makosa yabo mu magambo yabo mu mivugire yabo mu myitwarire yabo no mu mico yabo no bintu bamenyereye ibyo bigize byose bakwigira neza mu bimenye aho bigira nabi mu bamenye aho bitwara nabi mu bimenye nono mwe mumenye aho mukosora muhera mukomereza aho muzaso reza mukosora amadega n'amanyanga ya FPR inkotanyi bamukeba batsu kabi imbere mu gihugu mu bimenye neza no mu mahanga mu bimenye neza ariko kubwo umwihari kuno munsi ni umunsi w'umuganda ku rwego rw'igihugu baruda kazi mukora umuti kandi kode zanyu mwibuke kuzisettinga neza aho mugenda hose amakuru ku isonga amakuru ku